kubona Antha warimbe neza. Duha ubwino rekura umuriro yo kwa Mukara. Dani usenga Imana humura humura ubu ngubu ngiye guca impaka match fixing betting gupanga ifirimbi bantu birirwa babeshya ngo wanta nkwinjawuro nande nande tukemera tukabibitambo tugatuza brother tukemera tugatuza brother ndakubwiye ngo tariki 30 ndafungura YouTube channel ariko ibintu nzajya mvuga ni ibintu biremereye abo baruvuyanga mubaho ubutumwa barije bari menge abo bose barije bari menge mugenere ubutumwa rewo ni dasi na mutangazaje nabo mubabwire ngo araje yiziye mubabwire ngo ari yiziye uwo bitarambo mubiti muribuka filime ya Rambo mubisheke mubabwire ngo rambaraje ntare ngo yita majoro ah nta kibazo twe turi hasi nta kibazo waduhaye kuri zira miliyoni za nyamukandagira uzabaze bro ikintu nshima imana gikomeye ni iki ngiki ikintu gikomeye nshima imana kirenze nuko kwa kuri James Kabarebe prezida w'icyubahiro wa APR ukaza kuri afande Mbaraka CDS ukaza ku bandi bayobozi ba Fandershare n'abandi barabizi neza ko umwana wo mu misozi miremire nta mukinyi n'umwe nigeze mpa APR usibye n'umukinyi nta n'isogisi bro kugira ngo ubyumve cyane niyo mpamvu ndi proud niteguye gushyira hanze ukuri kose mwanga wali iyo termine njye wayizanye mu Rwanda yo kumena umuceri ubu noneho nicyo bita biryani eh abantu bagiye kumenya icyo bita biryani mwe muho ubutumwa umuntu wese uri Kigali abantu si bavuze ngo wanta ngo yirukanishije ngo abanyamakuru benshi kuri radio DC brother nzababwira idonido buri wese buri wese buri umutima wanjye ba brother nabantu batari babiza umutima wanjye warashenguwe cyane ariko iki nicyo gihe nari narabaretse abantu bavuge bavuge ariko ngiye kujya mvuga umuntu mu mazina mvuge nibye ntange nibimenyetso nta muntu nzabeshyera nta n'uwo nzatuka oya mu buryo nize nigishijwe nararezwe nta muntu nzatuka nta n'uwo ndabeshyera nta n'uwo nzavuga ibitari ibye umuntu wese uziko afitanye cano na Eto ikundi ryose rya Eto rikoreshwa na Eto no muri gereza bajyaga kumusura n'abajyagayo bose brother even though watu watani santiri YouTube channel ndimo ndabaho dusample YouTube channel yange ku itariki ya 30 irabifunguye hari segment muzabona muri intro ngiye gukira hanze izabivuga ngo ukuri ku bantu bibirura ariko biyambitse uruhu rw'intama ni igitabo kigizwe na page 50 izo page 50 nzajya mvuga umuntu muvuga iminota 15 nkaranse nsubika ubwo mu gitondo bajye kuri radio kunsubiza uko nshubije nzajya nde kuri cyo bita igisasu bita ngo ni hwa song nicyo gisasu cya mbere kihuta ubu rero mubabwire ngo yago wa kabiri yaje yago wa kabiri muri football yaje ibintu imana yandinze muri football y'u Rwanda ateze kuzicuza mu ntana koze bituma ndi proud yo kuba nzavuga ikintu cyose nka kivuga mu mazina 1 Antha ntushobora kuzansanga muri match fixing na rimwe ariko bamwe muri abo banyamakuru hari abari muri match fixing nzavuga bagiye bakora ba match fixing bamwe muri abo banyamakuru bigira inama kandi ari ibirura 2 Antha na leta y'u Rwanda irabizi Antha sinigeze mba mu kintu bita betting ngo mvuge ngo APR ngo lazima ngo itsinde ibitego rutsiro ngo bitanu ngo nitabitsinda ngo Justin atabibaha baramwirukana byarangiye Justin yirukanwa
ntago nigeze nkora icyo bita betting usi anta nta nubwo nyizi ikindi cya gatatu ibyo ni ibintu mvuga bihanwa n'amategeko y'u Rwanda sinigeze mpanga ifirimbi uburyo igomba gutwara matche n'uburyo igomba kubikora ariko reka muvuge mu mazina kamvuga mbaye kano gasampo gatoye ariko ndakaba mwageze muri 150 nibwo ndi bukabaye muze kunyibutsa mbabwire story y'umusifuzi bita Patrick uwo mwana bita Patrick mutoya umusifuzi w'igikara hari match ya sifuri APR na Sunrise irwa Nyagatare match yabereye Nyagatare mu mwaka uwe muze kunyibuka baboneri bari barimo iyo match byabaye ngombwa ko Patrick bamwe mu bantu muri APR icyo gihe bari barangajwe imbere na Eto bamubwiye ngo mbere yuko bahura na Rayon Sport Boneri yarafite jaune nabandi bapetizimuka bari bafite ama jaune ariko bategeka Patrick baramubwira ngo Patrick wowe utramenye utaduhera abana bafite ama jaune kubera ko dufitanye match na Rayon Sport abafite ama jaune ikimenyetso babakizeho bro habya bindi byo muri bibira byo vuga ngo ngo ikimenyetso ngo ki ngo cy'amaraso n'ibindi ngira ngo murabyibuka iyo story muri Bible abakinyi bari bafite tujo amajone wo muri APR kugira ngo bataziyabwa Patrick abamenye ari gusifura match ya Sunrise bari bambaye akabandaje k'umweru hano bose bari bafite utuntu tw'utubandaje tw'umweru muzasubira muri iyo match muzayireba ibyo byose nzabivuga mu mazina Antha sinigeze mba mu bantu bapanga basifuza ahubwo nabaye mu bantu barwanya abantu bakupanga basifuze n'ababakoresha amaherere ndi proud kandi umuntu witeguye kunsubiza azansubize ndi tayari ariko nzavuga na kari murori nzavuga ibintu ntigeze mvuga ngiye kungura YouTube cyane ngiye kuzavuga ibintu ntigeze mvuga umunyamakuru wese uziko yamvuze hambeshyera wamvuze yatambeshyera sava nta kibazo kuko ndi umuntu wamvuze wese atambeshyera nta kibazo niba naravuze ngo hari abakinnyi bamwura umugi brother ntago ndi umwana waratinyuka ajya kuvuga ngo muri Bugesera ngo impamvu ngo mvuga abakinnyi ba Bugesera ngo harimo bamwe mu bakinnyi ba Bugesera nk'uru mugi ngo nuko banyimye isoko muri Bugesera oya wosianta unono nanye ngiye kuguhumekera ku bitugu kabisa nzagukora igitabo cya page 50 ubu nibwo uzamenya ngo Antha ninde nyuma ya page yirimbe 2010 2021 ngiye gukora ikindi kiganiro ngiye gukora ibindi biganiro biremereye ku bantu uzi ko wese yamvuze ambeshyera agamije kunyangisha abanyarwanda umubwire ngo yakuziye rambo mu bisheke kasoma ubutumwa ko nakari gaciyemo waduhaye kuri zira miliyoni za nyamukandagira nta n'igice cy'5 nabishubije buro biwawe Karenzi ko yakwigaramye sha muri kwitana ibisambo nanyigarame ngo akantu gatugende ubwira Samu Karenzi se umubaze koroshye cyane ntago ndi buze kuvunika ibi bintu Karenza bihakane niba ari umunyakuri arigira umuntu umwe rakigira umuntu w'inyoza cyane umuntu umumarayika ndakubwiye ngo Karenzi turaziranye cyane AAZ turaziranye aza kuri radio DC ninge wamuzanye turaziranye ashaka kunyirukanisha byose mfite story turaziranye byose ngiye kugwa akantu koroshye cyane uzabaza Karenzi uzamubaze ngo icyo cyumba kibanga cya pere wavugaga wabagukirimo cyangwa niho bagukirimo karoroshye cyane icya kabiri cyoroshye uzamubaze nk'umuntu bita Bemoro Asongwe Apamu umaze imyaka 2 ahembwa muri APRA yicaye adakina adakandagira yazanywe nawe icya gatatu uzabaza Samu Karenzi uzamubaze ngo biroroshye cyane mu bantu bari bashinzwe kugurira APRA imyaka 2 iyi 2 nubwo bakoresheje taifa kugira ngo aremereze uyu mwaka uzamubaze ngo mu myaka 2 ya APR ikoze Amerikato inama zayo zikora zidecide abakinyimije n'abasoko babagurimo cyane ho babagurimo azagusubize
impamvu ndi gutanga sample kuri Instagram YouTube channel nzavuga kantu mvuge detail n'amafaranga kugira ngo yumve ko mbizi ari usuwane kuri konte yagombaga kujya miliyoni 40 ariko kuri konte hi nazo miliyoni 70 ndabizi uzabaze sa mukarenze ngo niwe wazanye mu Brazil Yesu wowe wamuzanye hanyuma mwe abantu mufite ubwenge zire invitation Karenzi yatangaga ari ama invitation Karenzi yatangaga yerekanaga kuri radio na televizio kuri YouTube channel yiwabo na radio kuki ari wowe nyina bitangazaga mu Rwanda mujye mutekereza nk'abantu babanyamuji nk'abantu basirimutse cyane babanyabwenge kuki ari wowe watangaga zire invitation impamvu yazitangaga nuko harimo bamwe mu bakinnyi biwe ari wowe wabaga wazitanze wazohereje abakinnyi Karenzi abaye muri Amerika tebyiri za pere nta nubwo ariye nizi na ziri Amerika tuza bapamu ni wabazanye ziriya Karenzi yarari muri timu n'uyu mwaka yarayirimo nge ntago nigeze ngurira apere umukinyi usibye n'umukinyi nta nisogisi nigeze ngurira APR bro ndakubwiye ngo abantu bagiye kumva iby'amatwi yabo atigeze yumva bagiye kubyumva abantu bigize intama kandi ari ibirura nta munyamakuru numwe wamvuze ikintu kirukuru uzumva mvuze oya rekareka kereka ushaka kugira ngo nyifotorezeho andireho kanyuba kireho izina twakoreye amazina twarayavunikiye twarayandi iyo muhote ndakwibikira bro nzababwira ibintu birebere byinshi ntimugire ikibazo mwe muzakora icyo bita subscribe to YouTube channel yange zitwa Antha mucyo mu ndayisi official ejo nagindutse ndarekura intro yayo muzabibona kansoma ubutumwa ngo narisubijuye kuko abantu batabazi twe turabazi twarabanye Antha ongeza umwange wari uri gushyira umucyo ku bintu byinshi abantu bavuge uceceke kandi mu Rwanda iyo bakuvuza ugaceceka bagira n'ibinyoma byinshi nanjye niyo mpamvu ushaka kubisubiza bro nzabisubiza turiya we nugira ikibazo tuza wakoze nijoro kumena umuceri ba Karenzi njye mbibabwiriye abafana ba Pere banyumva n'abandi mu bakinnyi ya Pere yaguze bose ni muzajya mubona ngiye kubabwira abakinnyi muzajye muhita mubabona ku mutwe wa Samu Karenzi ibazabihakane nabwiye ari Suwane nzababwira story ya Suwane nzababwira ko Samu Karenzi yabonye amafaranga y'ikipe Suwane yavuyemo yashakaga no kubona ku mafaranga ya Suwane ariko birangira byanze ariko ikipe yavuyemo yayibonye amafaranga story zose ndazifite Chidiebere no Bodo Taifa avuga ngo afite ngo inyasha nuwa Samu Karenzi ijana ku ijana ariko yamucishije kuri Emifaya kugira ngo ntagaragare niyo wazanye umuntu bita uriya mudefenseri bita uriya mudefenseri bita Binjeme muri apere niyo wazanye umuriya mukinyi bita uyu maze apamu bemore sombe numubona sometime hari igihe yishi inyuma y'uriya bita Alexis Karenzi ariko Karisamu Karenzi niyo bosi we ibyo turabizi ntabyo tutazi ariko abanyarwanda namwe mwagiye mukira mu bwenge zira video mwabonye Samu yafataga ku kibuga cy'indege ngo yohereje kamera ngo arimo aragenda afata imodoka ngo agira gute barasaba kinyise bagiye gutega siwabagiye kubatega agiye kubazana ngo yazanye umukinyi simbi hisha bro nabivuga ariko gufata transfer za Pere zose zapfuye n'izitarapfuye zose zikajya ku mutwe ngo wanta ngo wabande Antha ngiye ngurira Pere umukinyi uzi ikintu nemera wanshinja muri Pere nkemera wanshinja ko nagiye mu myitozo yayo wanshinja ko najyanye nayo muri mu ndege kandi nabwo ntigeze inyishyura nabyo story nzabivuga byose nzababwira makuru ya Ruvuyanga nzababwira ba Ruvuyanga birirwaga biba amatelefoni muhanga mubabwire ngo ndabageraho aha yego natwe turakwifuriza ariko nuzagaruka kuri radio YouTube yashyireho ugiye uduhemirira renge kugaruka gufungura YouTube channel Ripuranta urakoze cyane dutemo kabisa rekura imikwaje urakoze dufite amakuru mashya se ndimo ndarekura bro ndarekura wari ibyo ngiye guhita njya mu mukanya ariko bwira abantu ngo atariki 30 muzumva ibyo amatora atigeze yumva
Sewa abantu se bavuga ngo yago yaravuze nge nzavuga birenze ibya yago bro imitima yacu yarashenguwe abo bantu barayangije imitima yacu barayangije cyane barayangije ni nko kwa kundi umuntu ashobora gufungwa azira icyaha atakoze kandi hari uwagikoze wigarame hanze urimo guseka bantu bariye za miliyoni abantu barakize ubuse samukarenzi se wazanye picu mvuga amafaranga abonye kuri picu se mbivuge byose kuri YouTube channel nzabivuga burya ibyo kumbwira ngo warunongo yazanye nta kintu nta tie detail n'amafaranga benshi nta n'igiceri cy'atanu nge anta nigeze mura muri apere nta n'icyo nigeze mbona nta n'icyo nashakaga tinya ko ngiyewe kugera ni segonda nta mukinyi wa apere ndavuga ngo numuswa bro kandi nta mukinyi numwe nigeze nzana muri apere habe numwe usibye n'umukinyi nta n'izo gisindazana muri apere ariko abantu baraho bari garamiye barirwa bataranga antanta yabaye igitambo antanta yabaye icuro ry'imigani uryamanye miliyoni mirongo ingahe cana kuna kituka nyinyi munazani sisi hatuko hatuna akiri anto vuge kuri apere n'ukuntu ikibazo cyo kudatsinda cyakemuka hari ubutumwa nshaka kuzaba abantu mwanze umupira urimo fair murashaka kongera gusura mu mupira wa hagahaga ubu nibwo nicyo mugiye kubona aba rero simwe mwavugaga ngo championa ngo aba rero simwe mwavuga ngo championa ngo epiara ngo itwaye championa none yitibye nta filimbi ntaki simwe mwabivugaga ntibyari ukuri se let's wait and see none zino sezo zigiye kuza sinyene umuntu uzambwira ngo dukore ubuvugizi ngo kuri championa ngo ifirimbi nicyo ya simbikeneye oya nabonye abantu bakunda gukora nabonye abantu bakunda gukorera ahantu bita kubahaga no kubatwara bya kubatwaza imbaraga zidasanzwe baravuze ngo wibye apel ariko ngo waguze swane bro ngenda bigusubiriramo mwe muzabaze Sam Karenzi kandi kantu korosha uzamaze ngo anta hari umukinnyi yeza gura muri apere ako konyine kuko kiriya cyumba kibanga avuga yabaga kirimo nabaga mbizi ko akirimo ariko nge sinigeze ngikandagiramo usibye no kugikandagiramo nta n'umukinnyi wanjye wigeze nta n'umukinnyi wanjye wigeze numwe bafatayo kuba naradepoje y'abakinnyi nka badepoza muri apere simbeshya abanyarwanda oya sinyambeshya ngewe umwana wo mu misozi miremire sinjya mbeye narabatanze ariko ntibabafata ariko ntibigeze babafata sinzi impamvu rero uyu munsi kuki taifa mutarumva avuga na rimwe Sam Karenzi mujye mutekereza mwebwe kuki taifa avuga abantu bose ariko ntavuge Sam Karenzi taifa ayobewe abakinnyi baguzwe babaguze ku buryo ahita abandi bantu bisambo kuki atavuga Sam umuntu bita Sam Karenzi mujye mukiramo ubwenge ubu ko bavuga ngo amatabi yaratumurwa gishyoronge ngo ikipe yaravogerewe ko taifa mutigeze mwumva na rimwe avuga kuri radio ko ikipe yari yoboye n'umuntu ufite imisatsi itamesheto wambara amapocket ko atigeze abivuga ibyo bintu abanyarwanda mwagiye mugerageza kwanariza mukanumva mukanamenya ngo uyu muntu akoreshwa nande akorera mwagiye mubitekereza mukabyumva mukabanza mukanabireba eto imyaka yamaze yambara pocket imbere y'aba general ntibigigeze bivugwa imyaka eto yari afite umusatsi mugeza gute ntibigigeze bivugwa ariko ngo abasivili bicaye mu myitozo ya pere kibaye ikibazo ibyo taifa ko atabivugaga niba akunda APR ntabwo ari abo nzavuga bonyine hari n'abandi banyamakuru mutazi mudakeka nzavuga umunyamakuru wese uzi ko yamvuzeho ambeshye ramvuga nabi agamije kunyangisha rubanda n'abayobozi umubwire ngo rambo mu bisheke yakuziye aje kubohoza wari waraboshwe yarahindutse ikibazo mu bantu abantu bazamenya niyo mpamvu mwabonye ejo mundi nandika kuri stati yanjye kuri social media navuga ngo ibyo wavuze abantu ntibashobora kubiha agaciro ariko ibyo wakoze abantu bazabiha agaciro kandi abantu bazagukumbura nzi neza ko nzashyira ukuri hanze abantu bakankumbura abari kumpamagara mureke kumpamagara nta kibazo rwose ndi muzima sinywa inzoga sinywa itabi nta kintu na kimwe
hana kimwe none se mvuge bamwe mu barozi mvuge bamwe mu banyamakuru mugende mugenera ubutumwa umwe mu banyamakuru mu mubwire ngo wowe wigeze kujya muri feye ukagikoresha feye anta zakugeraho mubwire abo bareho ni dasi basabiriza ibihumbi mace zirangiye nzabageraho bose abo bamutangazaje batu baca batikira inkonda mutubari nzabageraho Mwanga wali mchambuzi wa soka santi baba. Eh bro, mitima yacu yaratesetse. Mitima yacu yaratesetse. Samu Karenzi aguriye abakinyi APR imyaka ibiri. Ariko akihisha ntashake kugaragara. Ahubwo akaba ari twebwe bagaragaza. Twebwe kubera ko twuriye Justin Ndege twagiye kuri match tu kwikundira match. Kubera ko twagiye mu myitozo ikirongi tu. Zabaze. Bose birirwa bavuga. Bantu bazabaze bajye mu bitabo bya Perenzi ko Sam Karenzi yabigeramo bifite ububasha azagenda arebe ko ari nantu namwe ya Perenzi yigeze inyishyurira nari mu ariko yigeze inyishyurira abanyamakuru bose mwagiye mubona twagiye tujyana APR arabishyuriraga ariko nge ntago nari mwe yigeze inyishyurira nta nari mwe yigeze imana Fred emisiyo y'amadorari 300 muzagende mu biperereze mu bimenye muzahita mumenya uburyo imitima yacu barate imitima yacu yabara imitima yacu barayangije abo bantu nibabi babayi bigize intama ari ibirura nda guhera retranti yini sample ndi gutanga mubwire baruvuyanga bibaga ama telefone muhanga bataraza mwitangaza makuru nzabageraho nzababwira ibya ruvuyanga Dar es Salaam nzabibabwira tizwa n'imyenda yo kwambara anta uvuga iki ku munyamakuru Taifa Bruno uvuga iki iri kumwe mu bisambo by'ibye PPR bwira Taifa ngo nzamugira Taifa ngo nzamusubiza ubundi ntago nari nkibishaka ntago nashaka kubivuga Ariko mugenere Taifa mu butumwa mu mugire ngo anta yavuze ngo azagusubiza ukenyere kigabo umubwire ngo ukenyere kigabo umubwire ngo ukenyere kigabo akenyere kigabo kabisa kenyere kigabo nge ntago natunzwe na eto nge ntago nigeze ntungwa na eto ndabaho urugero ku mafaranga nzotanga yaguzwe muri APR eta ajya kumufatira imuhanga na kavuna ndabizi neza nge nibone message Taifa bamuhayemo miliyoni uwo Taifa wigira umwere wigira umwana wa APR niwe kirura cyambere niyo muntu wa mbere wayuriye minjauro kuva ku bwaeto ikibazo bari bahuye nacyo ni iki APR yari imaze gufunga imiryango yabo bantu benshi muri bo niyo mpamvu ngenda bisubiramo kandi ndi proud Karenzi mu gitondo nsubize kuri Fine FM avuga ngo hanta yazanye umukinnyi muri APR umwe wenyine Imamu mbivuza nuko Karenzi yari mu bantu bahitagamo abakinyi bagomba kwinjira muri APR inama y'abagazirimo zose yazanaga na Regis François ubu ni CEO wa Simba barazanaga mu nama inama y'abagirimo Sam Karenzi umunyamakuru yabagirimo Jado wa Hirozi yabagirimo Regis CEO wa Simba yabagirimo chairman wa APR yabagirimo Kadafi kandi kugira ngo mwumve ikintu biteye ubwo ibyo bintu binateye agahinda abafana ba APR abo bantu nibazongere kubabeshya ngo bapfunyikire nuko itimu ya Rokirite ya APR umwaka ushize barokirita abanyamahanga bwa mbere babarokirita bwa mbere itimu ya barokirisa Sam Karenzi nabwo yararimo na Jado yararimo nande hari harimo na MD wa Mukura havuye ku bwa Fanderisha araza kuyobora yongeye mu muntu umwe yakuyemo MD wa Mukura kandi na MD wa Mukura nzababwira ibiye yakuyemo kubera amanyanga akoze kuri diri umuntu bitambaoma ahubwo bongeramo Kadafi ibaze ko Rishari yongeye mu muntu umwe muri iyo timu Sam Karenzi amazemo imyaka ibiri umwaka bapica abantu nibashakuje Taifa ntigeze avuga umwaka wabande babaye flop bapa mu bamaze imyaka ibiri bibaye APR barishyoronge ntibyigeze bivugwa ubu nibwo bivuzwe numvishe kare ngo amarigara ngo ikipe ngo yazize ngo amarigara ngo yazize ngo baba kuyongo kubera marigara irigara rirenze umuntu wambara pocketing hayi tutambara umukandara umuntu ufite imisatsi nkiriya iryo rigara bavuga niri irigara rirenze iryo niri hera ubusa tuvuga inama zakorerwaga mu modoka nta kintu na kimwe ntazi ubu rero babwire ngo kabutura yaje cyangwa komanda filime ya Predator abazi komanda gitumira abakinnyi mutuganirize kuri shampiyona y'u Rwanda. Eh, uravuga ngo reka ubugoryi niba gutume ndabizi neza ko hari ababatuma n'ababakoresha nge nzabageraho. Si bamumekeyo se? Ntibamumekeyo.
nanjye nzabahumekera icyo bitaho mahomo mani to mani marikaje hari uwo nzakoraho ibitabo page 50 kuva kuri bro mfite ibintu byinshi bavandi mfite ibintu byinshi buri mutima wanjye warashenguwe cyane bantu bararya za miliyoni za triyari bararya za miliyoni bakajya kugarama hari yabariye za miliyoni bikajya ku mutwe wanjye udashaka kubyumva ufunga amatwi nta wagutumye wahuruye nta wigeza gutumira hano niba udashaka kubyumva uvuga ko bikurya amatwi niba ufana ndere bufana de simbizi ibyo simbireba hari wagutumye guhurura uri murandika ubusa busa nge nzatanga ukuri nabo batangukura abanyarwanda bihitiremo bareke bro Arafati nitasema mzee subiza Karenzi twumve kuko akure ukuraho imiriro live Sweden yande ku imiriro ndamureke igihe kirekire ariko ubu nibwo agiye kunyumva neza agiye kumfiringa neza operation nyuma ya operation yari mbikomeye ndi operation ikomeye ni samu Karenzi kuri njyewe uwariwe abantu bazamumenya uwariwe munabantu muzamenya uwariwe ariko wanta mbwira abakinyi ba Rayon Sports mana batwara ibikombe yisesengura mbere Rayon Sports irakomeye bro Rayon Sports irakomeye kandi igikomeye muri Rayon ni igikomeye muri Rayon Sports n'ubuyobozi ko nzabigarukaho nzagenda bigaruka kuri YouTube channel nzagenda ngaruka detail ku kantu ku kandi ndabona ubutumwa mze wa kazi uherereye mu cyo gihugu wanta nge nzaze je Kigali rwose Antha tubwiye samu ibyo yapuze wabyumvise ko umubeshyera ibiki no nababwiye ngo biroroshye mwivuga ngo samu ntago yarari mu cyumba kibanga cya APR uyu mwaka kuva kuri wa mwaka wa mbere abanyamahanga bapere bagurwa samu Karenzi yarari muri timi bagura inama yicara kuri tebi kavuga ngo naba samu Karenzi yarabarimo ni no mpamvu mwabonye asomye ama invitation yabo ku maradio Niyo mpamvu mwabonye ari utangaza ibintu byose bere bya peri yabaga birimo ndabizi ngewe kandi nawe arabizi ko mbizi sibyo ndimo ndahimba abinyomoze uyu muri ntandaro yose yo kugira ngo ibi byose biremere kuri we nabandi nzabibabwira ni kuri diru ya Swane no mu Brazil nzababwira ibyiwe byose uko bimeze ndabona warabyibushye dia yo muri apere FC araryoho na faranga nariye muri apere bro afaranga nyina ariye muri apere bro mana yamaye undi mugisha utari wo kujya muri ibyo bintu anta turakwemera taifa nanje ndakwiteguye kundu kuri kwawe kagiye gushya yego anta nawe ugiye kuri primiriro nge ni kabutura mu ishyamba cyangwa se kabutura mu bisheke naye cyangwa rambo cyangwa komanda ajye kurwana na predator mwandike abapambe babo mubavuze ngo turi abapambe aho kugira ngo mbe umupambe wa Eto nabo umupambe wa Kadafi aho yango nkoreshwe na Eto nge njya kumugisha inama ari no muri gereza nabo umupambe wa Kadafi ariko duhurize gusoma inkweto rwatubyaho muri Rayon Sports no kuba warabonetse muri APR karakazi narabisubije bro karakazi narabigushubije Niba warabonye Manara yasomye biraye nabikoye kuri Manara haji Manara. Haji Manara asomye inkweto ya chama. Ari muri Simba buki yajya muri Yanga arayisoma. Yapa komeza uzuwa. Nge narindi mu kazi narabivuze. Tuza. Tuza nimugira ikibazo kabisa muzamenye kuri. Ndabona abavandimwe banje bari kunyandikira. Vuga kuri Regis Muramira turakwemera. Bra Regis Muramira reka mbabwira akantu kamwe koroshye. Kani nzabivuga umuntu wese nzababwira urugendo rwanjye muri media nzarubabwira bra regis ari mu banyamakuru nemera ababanyabwenge kandi akaba no mu banyamakuru nzi bagira ukuri buri ashaka kukuvuga nabi ashaka kukwataka cyangwa se ashaka gukoresha amagambo aremereye akakaye ariko burya Regis ntabwo ari umukara nta nubwo ari umweru Donc Regis niba ari umweru n'umweru. Regis ntabwo afite impebe yiri. Ari kurambira Karenzi. Karenzi ni umweru hano yagera hari akaba umukara. Ibyo ndabizi.
ubwo ngushubije kuri regisse asha ngo ibyo nta hantu byakugeza ko batwatakaze mutigeze mubibabwira ko ntaho byabageze ko batwataka mutigeze mubibabwira kumena ipirawo hoya Antha ntuzaze guhangana ikindi niba ushaka kumena umuceri ntago uteguza abantu hoya ndabateguje kugira ngo bitegure barye bari menge barye bari menge barye bari menge umuntu wese wagiye ubivuga urumva Antha ndakwemera sana ariko ntangiye kureba umupira vuba kuko waje muri APR uje kurya injahu uko ko waje muri APR ujye kurya injahu oya bro nta njahu nigeze njya kurya muri APR ntayo bazavuga umukinnyi umwe nazanye umwe wenyine umwe wenyine bazamuvuge bro nta nubwo nigeze mba muri iyo nama nta n'inama nigeze njya yo kuzana umukinnyi nande uzanabaze buriya noneho kugira ngo ubyumve cyane ndi mu bantu ba mbere bakirititse umuntu bita Chidiebere tukiri Tanzania muri Sekafa tukiri dari nkimubona nahise mvugana uyu muntu ntabwo ari ku rwego rwa pere ariko njye mbivugira nabivugiye mu matamatama mbibwira abantu bari aho sinigeze mbigira birebire oya ikipe yacu mwarayishe none muri kuvuga weho ubeshye oya njyewe nta mukinnyi n'umugezi nizigenza nzanira apere ndakina se njye ndatoza hari umukinnyi na rokirisi ndayica nakoze iki se wowe mbwira uburyo nayishemo urabura kuvuga bakuguriye abakinnyi ko numva umuntu nyumuceri ariko rero ni dasi arakuzonza kwita igisambo none ntaca ku ruhande akuvuga nka Antha mugenera ubutumwa rero ni dasi niwe munyamakuru wa mbere mu Rwanda wa mbere ucunganwa nuko match irangira agahita yiruka nka kazamuka akajya muri VIP gusaba umuntu wese wahuye nawe ngo kanda akanyenyeri ba Kenisi yarabatesheje baramubona bagahunga ba Desai barahunga abo bita ba Rutayisire barahunga abantu bose bazigamo umuntu bakahunga kubera iki iyo udafite mind yagutse no gutekereza uhora uri chip mu bitekerezo iyo wumva kwite kuzahora uroberwa ifi cyangwa itamikwa udashobora kwiga kwiroba uburi injiji cyo nshaka kuvuga ni iki bro itangazamakuru ni ikintu kinini cyagutse wakora kikakwinjiriza mu buryo butandukanye ntiwirirwe utega amaboko bro ntiwirirwe utega amaboko aho kugira ngo njye gutega amaboko njye kubwira abantu ngo kanda akanyenyeri njye gusindira mu kabari kugwa mu kabari bandugu ntajye gushaka ibindi byanyinjiriza why not umuyobozi w'ikipe atangisha inama ngambwira ngo uriya mukinnyi mwiza yamuguraho umukinnyi akamba ibihumbi 50 cyangwa 100 nta cyaha kirimo ariko biteye agahinda ku munyamakuru nka Leonidas mu myaka amaze muri kariyeri ari umunyamakuru ushobora kuba gisabiriza n'umuhisi nange ubwanjye arambwira ngo kanda akanyenyeri ibaza umuntu nka Leonidas umaze imyaka 100 mu itangazamakuru niyo mpamvu gutera imbere bigora abo bose nabasanze mu itangazamakuru ariko ngiye kuri basigamo bameze gute se ngiye kuri basigamo bameze gute bakivuga ngo kanda akanyenyeri akibaza ngo icupa ngo nihe mwanywereye hari uwigeze abona Antha mu kabari hari uwigeze abona Antha yajyanywe n'umuntu ahantu ngo yagiye kumugurira oya ariko zenguruka utubari tw'inyamirambo uzarebe uzasanga yuwo rero ni dasi uwo niwe muntu mwumva uwo niwe unyita igisambo mfite ibibanza byanjye bibiri mfite inzu yanjye mfite imodoka mfite umugore mfite nubatse urambwira umuntu usabiriza ugenda usabiriza umunyamakuru umunyamakuru imyaka 60 arasabiriza mu muhanda abo sindi nzabasubiza kandi mbavuge cyane nandwe ari gahuru baragerageje gucokoza ariko bazamenya ko bacokoze kabutura cyangwa arambo